abakurikirana ijwi rya Amerika ndabasuhuje uyu munsi umushyitsi wacu ni Noble Marara ni umunyarwanda akaba ari umuganga waminuje mu kuyobora ibitaro n'abaganga bifitemo impamyabushobozi ihanitse yize kandi bijyanye n'ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe magingo ya Noble Marara akaba ari umuyobozi w'akarere k'ubuvuzi k'amajyepfo y'Ubwongereza Noble Marara ndagusuhuza ndagusuhuza nanjye kandi ndasuhuza abateze amatwi abanyarwanda n'abarundi nibaza ko ari bo bakurikira ibi biganiro nkaba mbashuhuje cyane nibyo koko urakoze kuza ku ijwi rya Amerika ryumvikanira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda mukayumva kandi kuri FM 104 nibice bitatu mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25.31 mudukurikiranira kandi kuri wa eshatu akadomo radio yacu vyowe akadomo com turi kandi kuri YouTube no kuri Facebook radio ijwi rya Amerika ni radio yanyu icyo nagutumye rero Noble Marara nagira ngo tuganire ku ndwara y'agahinda iyo bita mu gifaransa depression mu cyongereza bakayita depression mbese iyo ndwara y'agahinda ibaho mu banyarwanda cyangwa se abarundi baba hanze ariko nkuko navuga gatwanze dusobanura amagambo agahinda niki agahinda niryo jambo nibaza mu kinyarwanda n'ikirundi washikira rigahuza na depression nkuko mu cyongereza ati depression abantu bakunze no kubifata depression ariko burya harimo amoko ya depression na amoko icyenda muri ayo moko icyenda rero haramoko ashobora kubasha abarwaye amwe muri ayo moko bakabana niyo ndwara bakagira ubufasha mu buryo bworoheje ariko hari ubwo bigera muri situation y'uwo muntu akenera kuba yahozwaho ijisho n'ubuvuzi ugasanga bijemwe n'imiti ariko dusubiye kuri point ngo abanyarwanda n'abarundi koko ni abantu batuye isi nabo hari igihe bagira iyo ndwara bitewe n'ibibazo bagenda bahura nabyo kuko akenshi ifite impamvu ibaho hari ikiyitera ni iki se nyine aho nicyo kibazo umuntu yakwibaza agahinda wundi umuntu agira ngo agahinda karagendanwa ndetse n'imigani yo mu Kinyarwanda avuga ngo agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoyemo wagira ngo nitwibanira agahinda ni ikintu kigombye kubaho nta nubwo nange nari nzi ko agahinda kahinduka indwara gaterwa n'iki buriya ndabwo nk'urugero umuntu kuvuka agakura akageza n'igihe cyo gusaza anyura muri stages ari stage dufite 12 umuntu agomba kunyuramo ariko stage ya mbere aho umwana aba ruhinja akaba ari kumwe n'umubyeyi icyo gihe ni stage hamwe umwana aba agomba kumva yuko hari umuntu umwitayeho umufataho akumva hari umuntu umuri hafi uwo mwana iyo yanyuze muri iyo situation akagira ababyeyi bamuri hafi bakamufataho iyo stage abayinyuzemo neza kuko abafitiwe urukundo akaba stage ya kabiri aho umwana atangira noneho gukenera kugira mistress na trust aho umwana yumva ko ese uyu mubyeyi ndamwizera ya so impinduka zigera ziba muri family ntago nakunyurira muri zo stage zose ngo nzirangize ariko zigira nanone ingaruka kubigenda bitubaho mu zabukuru utirene indwara iterwa n'iki yamoko nakubwiraga ya depression icyenda harimo icyo twita situational depression cyangwa seasonal depression hakaba n'icyo twita manic hakaba icyo psychotic depression hakaba icyo twita perpetual cyangwa na PMMDs biterwa no kuba umuntu atitaweho wenda twite cyangwa umwana akaba yagira depression ndagukora ba teenagers kubera ko iwabo batabasha kumuha ibyo abo bangana babona cyangwa yumva afashwe nabi adafashwe nk'abandi cyangwa akumva yuko wenda impinduka hinduka zigenda ziba mu buzima bwe aba bantu bahora bimuka bakavana umwana nko mu Burundi afite imyaka 10 icyo ni igihe kigorana cyane kuri iyo transition iragorana cyane kugira ngo agere rero mu gihugu nk'iki atangire kuba muri iki gihugu yibagirwe ubuzima yabagamwo hariya bwo kuba afite nyirasenge hano afite sekuru hano afite
noneho akaza hano aho aba yicaye itegereze nyina ko ava ku kazi. Ibyo rero bigenda bivamo kwigunga. Hari impamvu nyinshi cyane zibitera ariko ntabwo twazivuga ngo tuzere. Ariko se abana nibo bonyine barwara iyo ndwara nibo bonyine bagira agahinda abantu bakuru bo ntibashobora kwigunga ngo bagira agahinda. Nabo barakagira ndetse hari ibintu tugirana cyane cyane muri za community impinduka nanone ziba zabaye ku bantu ugasanga family habayeho broken families, dysfunctional families, ni ukuvuga akabaho abantu bajya muri alcoholism, ababyeyi bakananirwa kumvikana ku kitanaho bagatana cyangwa umudamu utwite akiyitaho wenyine akurikirana abana wenyine cyangwa ugasanga hari poverty mu rugo ugasanga gukora akazi no kubasa gukurikirana abana n'ibiki ababyeyi barabigira abakuru barabigira ndagwa nk'urugero mu 2008 twagize ikibazo cya situation of depression yari ikomeye cyane mu gihugu cy'Ubwongereza itewe na recession aho abakozi abantu cyane cyane bakoraga muri finance mu mabanki nibo bagize ibibazo bya depression nibo mwavuraga cyane kubera iyo yari situation of depression rero yari itewe na financial crisis so n'abakuru barabirwara cyane ntabwo ari abana gusa none se yubarebye ari abana n'abantu bakuru muhuriye mu nzira cyangwa se baje kugusanga mu biro byawe baje kwisuzumisha ubwirwa n'iki urwaye iyo ndwara ubwirwa n'iki ufite agahinda ubwirwa n'iki ufite uwo muhangayiko utuma mera atyo buriya hari obvious dukora assessment kandi assessment to battery team let's say hari ibintu twita subjective assessment na objective assessment ibyo umurwayi akubwira nibyo nawe ubona ubundi hari ibimenyetso tureberaho hari bitewe nanone ibimenyetso tubona biduha depression turi kushaka kumenya tuburi buvuri yariyo kuko zibari zitandukanye kandi zivurwa n'ibintu bitandukanye so nagwa nk'urugero hari kuba umuntu yayisoretinga akigunga agashaka kutaba ari kumwe n'abandi hari kuba umuntu arira hari kuba umuntu ari bita ahora arakaye cyangwa se ari akagira outburst hari ibintu byinshi cyane hari naho bigera nk'iyo twita major depression ni hamwe umuntu none ho abashaka no kwiyica akaba yakwikeba akaba yakwambara imigozi agashaka kwica akaba yamwa ibinini byinshi kugira ngo asinzire ntashaka kumva ibiri kubera ku isi yari yanze mbehe cyane hari n'igihe nanone twavuga psychotic depression cyangwa manic depression izo ngizo ko arebyiri ikizitandukanya n'ibindi nuko umuntu urwaye izo two diagnoses tuzifatira ku bintu bitandukanye hari igihe aba arimo no kugira hallucinations ni ukuvuga umuntu ashaka guhumurirwa ibintu bidahari ashobora kubona ibintu bidahari ashobora kumva ibintu bitahari uko ijambo kuvura abantu bumva ijwi rya Amerika bumva avuga ko uvura agahinda karavurwa koko yes hari n'abakira ahubwo hari icyo nk'iyo nkubwira hari igihe umuntu ashobora no kumara imyaka ibiri atongeye kugira agahinda ariko hari n'igihe kadashobora kuzongera rwose bitewe nanone na diagnosis mwari mwarasanze ndagwa nk'urugero nk'umuntu ugize seasonal depression ikaba ibaye kubera ikunze kuba muri winter time abantu bagira kivuga mu itumba mu gihe cy'itumba abo bantu rero iyo bigeze bakayisiretinga bakumva ikamirana kuko bibamwe na headaches bikabamwe kubabara mu mavi kubabara mu mubiri bikaba ngombwa ko mushobora kumanaginga izo symptoms iyo period ikanyuraho hari rero na symptoms nanone ziba zerekeranye na depression yari nakubwiraga situation of depression ni ukuvuga ibimenyetso bigaragaza ko umuntu arwaye nk'ubu abantu bagize situation of depression kubajyana tukabafasha kongera gusubira muri employment ntabwo bagomba kongera kugira depression kuko ikibazo bari bagize yari situation of depression barebye ukuntu bahombye amafaranga atagira ingano ariko igihe babonye ikindi cyo gukora tukabakurikirana tukamenya yuko bagomba gusubira muri employment abana babo bakangira bakabasha kujya gukina no koga muri piscine ntabwo bakongera guhangayika baravuze bati agahinda ntikica gashingura mu nda mukanya bavuga ngo hari abana bitema hari abana bimanika abantu bigica kubira agahinda
abanyarwanda ko twe tuzi n'abarundi tuzi kwa gahinda katica ubu ngubu turabwira cyane cyane baba mu bihugu by'Iburayi na Amerika ako gahinda kica gate basobanurire kera nko wacu mu banyarwanda iyo umubyeyi nyogokuru wawe yamenyaga ko ababyeyi bawe batandukanye bakakujyana kuba kwa nyogokuru cyangwa kujyana kuba akajya guhobera gukurikira ngo umwana wanjye ngo yagushishana ngo yabonye ibidakwiye yabonye aho sakusinda yabonye aho isakora ibigo ukabona umubyeyi ahora ari so protective about akaguproteja cyane kugira ngo kubera azi ko ntago bo bari bazaya ama science yose tuba tuvuga ariko bari bazi ko badashaka ko ibyamubayeho byakongera ibyo rero byagiraga ingaruka nziza kuri uwo mwana so uti rero uwo mwana ngo tumubwirwa n'iki tumubwirwa ubundi kuza kuva ku ishuri niho bitangirira kuko umwana kenshi na kenshi kugira ngo expressing feelings ze burya hari icyo bita identity self esteem self esteem rero itangira kuba shaky ugasanga umwana no ku ishuri yumva afite ubwoba afite confidence ziri nkeya ariko biba byaratangiye kera mu ntavuga ngo n'abanyarwanda n'abana muri rusange urubyiruko ugasanga umwana arana ajya ku ishuri akagarukira mu muhanda cyangwa yajya yagatinya bagenzi be hari igihe biba birimo bullying kunyuzura kw'abandi banyeshuri nabyo biragira ingaruka hari igihe biba ari ababyeyi ba demanding too much umwana wenda atabasha kubona amanota ababyeyi bashaka ibyo rero nabyo ni ibintu bikunze kuba ikibazo ati umwana wanjye agomba kujya Cambridge umwana wanjye agomba kujya muri grammar school ariko ubundi twe dukangurira abana gusikoringa bitewe n'ingufu bafite apana kubakangurira gukora ibintu bizatuma barenga umurongo bakakenera no kutabaho ubundi hari kuba abana barakuze muri dysfunctional families abuse abana bagakura batagira gikurikirana umwana akambura pamperisi ntihagire uyihindura akazajya kwiza mu gihe cyo kugenda atabasha no kwihindurirwa ababyeyi ukuntu bakurikirana abana kuva mu bwana ni ibintu bigira impact ikomeye cyane icyo bavamo bakwije imyaka 15 16 ubundi ikindi kibazo gikomeye cyane ni ikintu cyo guhora bahindura umwana wari ufite abacuti be London ariho yiga mu ishuri umubyeyi ati no ati tugiye Milton Keynes ubundi ati tuvuye Burundi tugiye Kinshasa izo mpinduka nazo zigenda zigirira abana ikibazo n'ubundi mara nungere ngushimire cyane murakoze mwakoze namwe kumvira ibya Amerika ryumvikanira i Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda mukayumva kuri FM 104.3 mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25 31 15 na 41 mudukurikiranira kandi kuri wa eshatu akadomo radio yacu vyowe akadomo.com turi kandi kuri YouTube no kuri Facebook radio ijwi rya Amerika ni radio yanyu murakarama.